Kuri uyu wa gatandatu tariki 30 Werurwe nibwo Platini akora igitaramo gisobanuye we nk'umuhanzi wahoze mu itsinda, akaza no gukomeza gukora cyane nk'umuhanzi ku giti cye. Nk'uko Platini yabitangarije itangazamakuru, mu bo yatumiye muri iki gitaramo cye harimo na minisitiri ufite inshingano urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi, Minisitiri Abdullah. Yagaragaje ko ubutumire bwamugezeho, asaba abantu kutazahabura, agira ati: "Igitaramo cya Baba igitaramo kizaba kuri uyu wa 30 Werurwe 2024 muri Camp Kigali." Akomeza agira ati: "Uko dusanzwe dushyigikirana, umusaza Platini wanze gucika intege, tuzamwitabe turi benshi." Minisitiri kandi yagaragaje ko akurikiranira hafi indirimbo z'uyu muhanzi, asaba ariko kumenya ibisobanuro by'imwe muri muzo uyu muhanzi yise "Icupa". Yagize ati: "Icupa niyo nshuti yonyine nizera, ni icupa ry'amazi cyangwa ni iry'amata?" Ibi ngibi ni ibisobanuro yagiraga ati Platini aze kuba asobanura. Platini avuga ko igitaramo cye Baba Experience gishobora kuzajya kiba mu gihe runaka, wenda buri mwaka. Kuri uyu rero, kuri uyu wa 29, ubwo ni kuri uyu wa gatanu ushize, yakoze ikiganiro n'itangazamakuru, avuga ko imiryango izafungurwa hakiri kare, ariko umuhanzi wa mbere azagera ku rubyiniro saa 12:30. Ubwo yavugaga uyu munsi, kuri uyu wa gatandatu, ubwo igitaramo kiza kuba kiba kiratangira ku isaha ya saa 12:30, nibwo umuhanzi wa mbere aza kuba ageze kuri stage. Yasabye abantu kuza kuhagera kare cyane. Afite abahanzi benshi barimo Zoe Trap, Kenny Sol, Urban Boys, Butera Knowless, Big Fizzo na Eddy Kenzo. Kandi bose bifuza kubataramira kakahava nawe ubwe. Kwinjira rero muri iki gitaramo ni 5000, 10,000 ndetse n'200,000 ku bazazana ari 8. Kizayoborwa na Sandrine Isheja ufitanye amateka akomeye n'uyu muhanzi n'abandi benshi bazataramira muri iki gitaramo. Rero kugura tike wakifashisha uburyo bukurikira: *727*50*2*28#, cyangwa se ukaba wakoresha www.baba.rw. Ni igitaramo cyatewe inkunga n'abarimo Mützig, kimwe mu binyobwa bifite icyanga kandi bimaze igihe bya Bralirwa. Minisitiri rero w'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi yasabye abantu kuzajya bashyigikira uyu muhanzi Platini. Platini rero n'abandi bazamushyigikira batangaje ko bamaze igihe bitegura, basaba abantu kuza kuhagerera igihe. Igitaramo cya Platini ni uruhurirane rw'ibisekuru by'umuziki nyarwanda n'akarere muri rusange. Iki gitaramo rero murumva ko ni igitaramo cyiza kuba kiryoshye, igitaramo cyiza kuba kimeze neza. Tubararikira rwose kugura amatike hakiri kare mukaza kwirebera iki gitaramo kiraba kiri kubera ahitwa muri Camp Kigali. Turabakunda cyane rero, iyi ni Mura TV nk'ibisanzwe. Reka rero tubifurize gukomeza kugira weekend nziza kabisa kuri Mura TV, tubabereye 5 kwa 5.